ni kiraya ariko ntagomba cyakagenda kumwigana cyane banguye gucisha make umva rero nkubwire ngufite amakuru none hashyushye ngiri muruka giri muruwe umva nuko aba batipe bazaga mu rugo ngo shanda babona wow ndi wigikara rero ngira ngiye ngaragushaka yewe tatuye arancaka umva umutima nawe uri mu tipo siko mwibutse mu tipo kewe cyere ku mama yanga kwerekana mu hatakeya bikamurenga umva ahubwo yari yambajije ngo muzabona na gute arancaka se koko umva aragushaka bya sure yego tata umva une ubushagari ahantu yansanga se ubu ibyaba byiza siko namusanga muri ghetto nabyo ntakibaze oya ariko byiza nuko yanjyana mu kabari nka narya dinka no mukura nyine nabyo ntacyo bitwaye abantu batazambona ahubwo mva kumubwira seri nsigaye ndi komando muri urugo Jackie Chan icyo mvuze cyose ndabacanganya ndabacanga bikabarenga ahubwo uzamuzani hano ni nabwo nzire kura nka muhake y'amana nakemera ko mvuga ati zari kibebe kize gutanga kira kuramenyura menyu zitonde nitonde kize zitonde ujye ujya hejuru Umbwire mfa kuba warekura kashi arazifite nanjye keya ndazifite sunyizera umva muri iyi minsi mvuze ko ubuzima butuma umuntu afunguka mu mutwe umva nsigaye cyane ku mwese umva kuraje ariko bahe tubwire no dusubira ibindi ubundi wa muzima cyangwa amaburo yarafungutse uswa hari igihe uziriko tukagira ngo nibisanzwe gurantangiye hari icyo mvuze cyangwa usigaye nyikunde oya nutagabanye umunwa wawe nzakurega kuri papa Rebeje ubundi arifashe yawuza amagambo yabwira sheri wanjye. Nero ndi mwongiye guhura umubwira yandi ubundi wa muzima. Ariko we na mama murandenganye. Bahina ndavuga ngo bahina ngira amagambo. Nge bahina mvugisha ukuri. Ubuzima muranyibutse. Ukize. Wona mama murandembeje ubundi mushaka ko nzasazira ha. Ariko nawe urandenganye. Nawe wifata nabi. Uzuko nafataga beti nabi. Umugiye agasuma umuntu nk'abandi. Nawe hamuhamwe ubone. Ntukazane beta hanga. Ubundi uri amukobwa asanga hano no kutubusa amahoro. Eh. Ubundi nkubaze ko tuvukana ukunda bete kundusha ushingiye kuki umva kandi aho beramo kandi ngiye gushaka n'umukozi w'Imana navuga ngo agiye kwirahurira amakara ngo ngiye bahinangira amagambo kandi ubu nugera aho uzatubyibuha ube nka mama neza neza amahano yagira umunsi umva mbese nk'ibyo se bihuriye n'ibyo twari bidahura se papa ntiyambwiye ko asanye mama ngana n'umubo w'ingore abandi utera marari yagira ngo akabyibuha kahita bamavuga wowe nubona uko nanutsuko nugera aho uzatubakomanda Bayo shatse kwa ko ndumuba. Aha, icyo ngukundi mvuga rimwe ukumva kabiri. Nutangabanye ahubwo butiku bwawe. Nzabwira wa mugabo wawe kuri umuka. Kandi bahera sinzi cyo ucaka. Umva. Nuso kurambona. Ndaza kuguhamba. Shakirere nagabeshya pe ubwiza yakumbiye unasanze ari okay kabisa nashimye wowe ntugira ikibazo ubwiza amafaranga byose kwa David ntacyabuze birahari byaba ari byiza cyane nsanze ubwiza ufite no mu kofi harimo ubwiza burenze ubwo mbona ni kofi burenze aho gukubitekereza rashyira ngira icyo nkwereka sawa mbaza ngo nigiki amatsikaranyije mbaza ngo nigiki nyereka aho nyereka urumva ari ngiki wow netiye mukadi thank you rimaye ndayiguhaye password yayo of course ko kwiyimbira kugira ngo wemere iyi niyo kuri konti nafunguje vuba nkimara kumenya wowe kera kimara kukumbwira Password yayo rero nimibare itanu hera nimero yawe Sherry thank you iyi ni yawe Betty ibi ni biki murimo cyo maze cyo mbuni cyahehe papa waritse Betty njewe we uruwa hehe mboni vumbi burumuntu Hanze. Toka mbafu wewe. Waritse. Kose koko papa. Betty. Uratinyuka iwanje. Eh! Papa urabona ukuntu tsebereje imbere ya Sheri. Nasoni. Urabona ukuntu tsebereje imbere ya Sheri. Mbamunaze hanze ntunzi, mbamunaze hanze. Ntunzi hiki se? Ako papa, ubundi nuhe muco nagira ngo tamaye. Iyi minwa bujya kujya kujya. Betty nakwicira. Papa ndakuba.
ariko utazatuma nkubahuka. Uranyumva neza? Ese ubundi mbaye kwa nyirankotsa, mbaye kwa Kirere, urangaruye hehehe, ubundi uwo mucana ukuraye nawe ubwawe utiyubaha wirirwa wohorera abagore hirya no hino. Papa urambabaje, papa urambabaje. Cyakoze shani nijye wakwishisha. Ah Beti, nijye wakwangije. Ariko mama, ariko sheri ubwo wazagaruye Sara koko uragira ngo azankubitishe ngo bitagira amazi ngo namutwariye umugabo. Ubwo utangiye kunzira mu matwi. Ariko sheri, ariko ubundi uziko ntizi ko ibigore binini nkamwe bigira ubwoba bingana gutyo? Kuba agiye navuga ko umutwara umugabo bigutwaye iki? Niko bigutwaye iki? Umva, ntago uzamucyura, yarijyanye. Uko yijyanye rero azanigaru. Ariko birazwi mu muco ko umugabo ajya gucyura umugore we. Sisi wamuzana. Anya, birazwi. Ubuse nimuha umufitiye keza ntizabihehe? Yego nyine yampaye umwanya, ariko ujye wibuka ko turi imfubyi kandi naguma nshaka kujya ko nagira uruhare mu cyababaza mukuru wanjye. Reka nkubwire rero, nukomeza kuzana ibyo ngibyo ndamugukurikiza. Uranyumva neza? Sheri basi birakara, ntabwo nongera kubigarura. Ahubwo reka nzane ibiryo nyine, ndabona amasaha yanagiye. Kare kose si uza kuba ariho wahereye. Nyinyinyi. Nicyakubwira ko nagira ngo nkumve, njye se sinari nkeneye umugabo. Kundi mama imene mere yeye yuyo ngosho kuirukano. Ekana na nyokomani, akubo na nyoka ataru msaazi. Na gusiko ani rukanya shishita mana kanya na kwa papa ngoni mofire murugo. Ahubwo nyokomaza mujane kwa muganga. Umva mujumuye kura wana ni babiro ni gusubugo mbegu no muzi. Uhere ino kuba na ari kujenda za kungi garantura mind maze gukura kabisa. Umva ibyo ntacyo bivuze ko njyangire neza. Gute se? Ubu ndi kwa papa ndatsa murana akorora dadi akambaza mwana wanjye ubaye cyagahita njyana kwa muganga. Kandi narwa rugorerwe. Rwashatse kunzana ibintu byinshi. Umva dadi yararufukuje. Namurumuna w'umugore we nta kintu yazambwira. Anzanye ibintu byinshi umva no guhita muvunira kwifu. Ubu nta mikino nyigira. Aha, ndumva utakigira ubwoba wigize rambo mu bisheke. Umva ngiye kireka nk'ungu papa garuye agarutse gukorera inaha. Kuko ari byo mbona bidasobanutse neza mu rugo. Urabizi mama nta kazi kanijoro ragira. Ariko aragenda kamara amajoro atatu. Adataha. Ubuze cyo kintu aranyibutse. Ariko waruzi ko nyoko ari ndayishaje ariko itimenya. Avu dashaka kuntukira mama. Umva. Wowe impamvu uri kumuvugira nuko nta makuru mufiteho. Amakuru kise kandi. Umva ndamerutse kujya igisenyi. Ndi kumwe na sheri wanjye. Tumeze neza. Sheri wawe? Sheri wanjye. Wawe ndi mama yakocoye rushye. Umvira Babiloni rekana nuwe. Uriya niba yarapfuye niba yaragiye hanze. Numbaza umusenzi na nimero nandwe igicamo. Aha, iryo naryo ni ikosa. Kutamenya aho umukunzi wawe ari. Ubwo sarwaye cyangwa yarapfuye wabibwirirwa niki? Rekana n'abapfumane. Aha, ngaho nyibwirira uri kugisenya. Muri iminsi mfite sheruti ikora. Da. Umutipe bogare wa matuza w'urukara ufite inyinya. Bitwari yo neri. Umva ni rwaro rugezwe nakutezeza abatipe b'inzabe. Na. Mwiza njyana kumucanga kumazi. Yegerayo. Mbango bitanye na nyirankotsa ndaya ishaje inyecuro itimenya ndavuga nyoko. Ari kumwe n'umutipe amufashe mu ndari kumwigagaza amwita sheri. Ari kumwe n'umuhungu. Mama, kugisenye. Nyoko nyi. Amwita sheri. Amwita sheri. Ndumwe ko. Umva.
Nasize kandi kukubeshya. Ahubwo ngeraho umutipe muto watereta Vanessa. Amurusha imyaka umutipe ufite amashereka mu maso. Umva yamwigagaje akimbona. Mama wanyikaraga. Gusherinde kura nkubite kapeti. Afuta ambwe kumwarwana imbere yabo bagabo bayo. Nibyo se gusa umva mani twararutanze. Urabizi kwanje ngo ni imyenda ngo nimuvire mu rugo. Kumbe yafashe imyenda irimo ni kanzu ya Vanessa. Nigera kwa dadi nanjye ndayibona sinari kwijugunya sinari kwigarura iwanjye. Nanjye nyine twahuye nayikubisemo nayidunzemo umva nkeye ndi gucira amazi. Abarisaje ngo nkuriramo ikanzu ngo waranyibye ngo urakana kabi ngo nkuriramo imyenda mwana wanjye. Uziboga nandi kumwe nayikina yakoze. Yamuhaye notice eshatu. Imfura za banki. Umva mukecu tuveje uzagura indi. Umva mutifanje aramungosoro umva. Dari bishushye. Ari mama. Ari uwo muhungu bose naso nibagira. Ubwo so mutipe wayobeye ko iri umukecu urukimvi. Umva ndashaka kukubwira ko nyoko yaramuje akuyagaho ukuntu yabaye indaya y'inyecuro. Cyakora umva mufite ibibazo abana umva abo yabyaye. Mufite ibibazo. None se be tugiye. Umva mani nari njye hano imbere nari njye kureba Claire inshuti ya Eric. Umva sawa gonye uze kunsuriza mu yomba tu. Umva poa mani turi kumwe. Sawa. Sawa. Aho konsigaye mbona ko ndahundaga rwagabanutse bimeze bite. Urabizi ko ndi umukozi w'Imana. Gusa sinakubeshya ntibikubabaza. Ibiki se bimbabaza? Nasanze ibyo kubana nawe bitavamo. Iyo umuntu arambagize umukobwa areba ku mico ya nyina. Wagera kuri mama wawe byo kumwita mabukwe. Numva bidashoboka. Ako nukavuge gutyo. Hoshye umuntu utarize urifata ukagereranya umuntu n'undi. Ibyo byonyine urabitswe n'Imana itaringanije imitima y'abantu. Ntawo mpuriye nawe. Mama ni mama nanjye ni nge. Ndagira nkubwire ko na nyoko uri hariya. Nawe ntashoboka. Atinyuke mama wawe azampagare hejuru y'amariyemo volume narangiza nasore mu mvura anjugunye hanze. Ubundi ndaheza ntinyuke mubwire ngo ni mabo. Cyo kwa nari ntibishoboka. Sheri ntiwakambwiye gutyo. Nagukunze ukuri. Nta kazi. Nta bushobozi na bucyo unyeretse. Noneho nyanze kubera ibintu bidafashije. Ndabyumva. Ariko nyoko uri hariya. Noneho wagera kuri rwa rusaza rwawe rwo rwururara. Narumiwe kabisa. Rekana n'abantu. Nibo se bazaza kutwubakira. Gusa wibuke ko ngukunda. Wifata umwanya wo kumbabaza. Ufite umuryango mubi. Ntukwiye gushakwamo. Urakoze. Ariko umwana wanjye. Bahena. Akubunda agire kakundeye buryo. Hari imyitwarire ufite imyitwarire mibi iri kumbabaza. Bahena ushobora kwisubiraho. Akwirido nayo. Ntabwo se wewe mama, ujya wibuka ko ushaje. Eh? Ufite umugabo n'abana. Cyangwa. Umwana wawe. Ninde akubwiye ngo nyibutse. Cyangwa. Yego mwana wabuze se. Ubuze ngo ukibahena. Urabinyibutse urambwira ko niyibagiye wanjijiwe. Kandi nzakuca warwana we. Uzanyica. Urabinaniwe se? Cyangwa no kuzikuza aba witwoze mu nda. Yego mwana wabuze se mukobwa. Ariko bahena mu nda umuvuga urahaze. Urahaze warwana we kandi nzaguturitse. Uzanturitse. Uwahubwo witonde. Kuko urabizi ko mfite amakuru ya gucisha umutwe. Nureba nabi uzantanga guturika. Ngo ukibahena. Iki? Ndekura. Reka mbe nkwigure. Oya, uretse kugenda mwana wawe. Nyine umva. Mwana wawe, ngira. Reka tubyose. Uretse se kuzanyica. Oya, ntago nakwica se nakwicira umuhungu. Ufite aya makuru mwana wawe. Ngaho nyine ngira mbira ndagukorera akantu keza bahena. Oya, reka mbe nkuretse mbe nigende. Uvuze kuzanyica. Gusa uzanyica yakirikare. Kugira ntazabisohora. Cyangwa se uzabireke bisohore.